Red Blue JD. Red Blue JD. Twese tuzi umuntu warwaniye amahoro. Umu president wa mbere wa Leta Yunze Ubumwe ya Afrika y'Epfo. Nelson Mandela utaruzwi. Umuhinduramatwara wigeze gutera ibisasu mu gihugu. Umugabo wakoreye politike muri gereza. Umugabo w'umunyembaraga waguranye urukundo rw'ubuzima bwe igihugu cyamubyaye. Ubu ni ubuzima bw'umugabo wanditse amateka. Wahuje igihugu. Wahaye isomo uyu mubumbe dutuye. Ikaze muri iki kiganiro ibirari by'ubutegetsi nitwa Ismail Mwanafunzi. Ku itariki ya 11 Gashyantare mu mwaka w'1990 isi yose yari yerekeje amaso kuri gereza iri mu nkengero z'umujyi wa Cape Town muri Afrika y'Epfo. Bari bategereje ku rugo ry'umugabo w'igihangange mu isi nzima. Izina rye risa n'ikimenyetso. Umugabo ufite iryo zina asa n'amayobera. Nelson Mandela. Aha, yari amaze imyaka 27 ari muri gereza. Iki gihe baherukaga kumubona hari mu binyacumi bitatu by'imyaka byaherukaga ubwo yerekezwaga mu rukiko. Yareganwaga n'abandi bari bahuje imyumvire ibyaha byo guteza akaduruvayo mu gihugu bakoresheje imyigaragambyo. Igihano cy'iki cyaha ubusanzwe muri Afurika y'Epfo cyari ukumanikwa. Mukumba ka gereza Mandela yarafungiwemo yandikaga imbwirwaruhame azavuga ku munsi w'ikatirwa rye. Iyi mbwirwaruhame yaragiraga iti: "Gana mucamanza, ninjye wa mbere ushinjwa. Narwanije ikandamizwa ry'abirabura. Narwanije ikandamizwa ry'abazungu. Nifuza umuryango wigenga kandi urangwa na demokarasi. Aho Abanyafurika y'Epfo bose bibona. Mu buto bwanjye numvaga abakuru bambwira amateka y'ejo hashize. Bambwira amazina ya Dinga na Bambata." Yari inyandiko ndende kandi yanditse mu buryo bwa politike. Yari ndende irimo amagambo akomeye yanditswe n'umuhungu w'umutware waje kuba umunyapolitike. Yavukiye mu muryango w'abatware ahitwa Kunu mu majyepfo ya Afrika y'Epfo. Izina rye ry'umuryango ni Holy Sasa. Yakuriye mu bwoko bw'abatware bw'Abamadiba. Yiga mu ishuri ry'abazungu hanyuma ajya muri kaminuza. Umuryango we wari umutegerejeho kuzawubera umujyanama. Umwami yamuhitiyemo umugore. Mandela aramwanga avuga ko uwo mukobwa yari mubi. Arahunga. Ndaba Mtirara, umwe mu bashefu gakondo wo mu bwoko bwa Mandela, yatubwiye ko umukobwa bari baramuhitiyemo yari mubi, ariko we yari anifitiye indi mpamvu yo kuva ku ivuko mu cyaro. Yashakaga kujya Johannesburg. Mandela yageze Johannesburg mu 1941 nta mitwaro afite usibye costume yari afite n'akamarete gato. Yiyambariraga imyenda isa neza kandi imukwiye neza. Yari afite imyitwarire y'abanyamujyi nyamara yari umunyacyaro. I Johannesburg yahuriye n'uwitwa Walter Sisulu. Sisulu yari asanzwe ashaka abasore bakiri bato bo gushyira mu ishyaka yari afite ryitwaga ANC, African National Congress. Ryarwanyaga akarengane abazungu bakoreraga abirabura muri iki gihugu. Sisulu yafashe Mandela. Uyu ni nyir'ubwite Walter Sisulu. Mandela yambwiye ko yashakaga kwiga amategeko. Numva biranyuze kuko politiki n'amategeko biragendana. Yahise ashakira Mandela ahantu ho gukorera mu rugaga rw'abunganizi mu mategeko ari nako yiga amategeko. Yari atuye mu gace ka Gikene akiga akoresheje buji. Yari yihishe mu bandi birabura benshi batagiraga uburenganzira bwo gutora kandi bakorerwa ihohoterwa buri munsi. Ibi bikarushaho kumutera umujinya. Iki gihe yari ataramenya icyo Walter Sisulu yamukundiye, nyamara yari yaramubonyemo ubukerebutsi. Akigera mu rugaga rw'abavoka yakoreragamo, Mandela bamuhaye amafaranga ngo ajye kugura ibikombe byo kunywesha icyayi. Yagombaga kugura ibikombe bitandukanye n'iby'abazungu kuko bo bagombaga kunywesha ibikombe by'ibyuma, abazungu bakanywesha iby'ibirahure. Mandela akihagera yanze kunywesha ibikombe by'ibyuma, atangira kujya anywesha ibyagenewe abazungu, avuga ko abantu bose bareshya. Ngiki gikorwa cya mbere Mandela yakoze, abantu bagatangira kubona ko azikoraho. Walter Sisulu wayoboraga ANC icyo gihe yahise atangira kwigisha politike Mandela. Sisulu yari amenyereye umujyi kandi yari asobanukiwe n'ibya politike. Mandela we yari umwana uje mu mujyi vuba, nyamara Sisulu we yahise atangira kubona ko Mandela nashoboye ibintu bya politike kurusha n'ababikuriyemo. Nasanze Nelson yari anashoboye ibintu no kundusha njyewe ubwanjye.
nakuruwe cyane n'uburyo yashoboraga guhindura imibereho mu buryo bworoshye. Ikindi kandi uburyo yabanaga n'abandi ntako byasaga. Formidable. Sisulu yavugaga icyongereza cyiza kurusha Nelson, nubwo Nelson Mandela ariwe wari warize amashuri meza. Mandela yabonye diplome, Walter Sisulu niwe wamuhaye ikoti ryo kwambara. Bari inshuti nziza cyane. Akibona diplome yagiye gusaba urwandiko rumuhesha uburenganzira bwo gukorera mu ishyirahamwe ry'abavoka nk'umukozi, ariko babanza kurumwima bamubwira ko barumuha ari uko yemeye kwitandukanya na Walter Sisulu. Mandela yarabyemeye kugira ngo yibonere urwo rupapuro, ariko cyari ikinyoma. Aha ni naho Mandela yahise atangira kuba umunyapolitike ku mugaragaro. Yari afite ibitekerezo byinshi ku buryo rimwe na rimwe atanavugaga rumwe na Sisulu, cyane cyane ku ngingo yo kumenya niba birabura bagomba kuzifatanya n'abahinde mu kurwanya igitugu cy'abazungu. Iki kibazo cy'abahinde cyari mu byateshaga umutwe Mandela. Yashakaga gukora nk'intumwa y'Abanyafurika. Rimwe yafashe umuhinde bafatanyaga kurwanya abazungu, Yusuf Kacharia, amuce ku rushyi aranamuterura mujugunya hepfo y'umuhanda. Mandela yari umusore w'ibigango wanakinaga iteramakofi. Uko ibintu byakomezaga kugenda bikomera ku birebana n'imibereho y'abirabura muri Afurika y'Epfo, byatumaga Mandela akomeza gukaza ibikorwa byo gushaka guhindura amatwara. Abirabura bagombaga kuba bafite pasiporo kugira ngo bashobore gutembera imbere mu gihugu. Ibi nibyo bise apartheid. Ku maradiyo, ugushyamirana hagati y'abazungu n'abirabura niyo yabaga ari inkuru iyoboye izindi. In Johannesburg there was staged last weekend the first muri Johannesburg habaye igikorwa cya mbere cy'imyigaragambyo ishobora guteza ubwigunguzi bw'abaturage. Ibihumbi by'abantu bibara bitabiriye iyo myigaragambyo yahamagajwe n'ishyaka rya ANC. Iyo myigaragambyo igamije guhamagarira abantu bibara kwangiza amategeko. Abantu bibara yavugaga aha ni abirabura. Iyi myigaragambyo yongereye Mandela amahirwe yo kwigaragaza muri ANC. Mu mwaka wakurikiyeho Mandela yatorewe kuba umukorerabushake mu buyobozi bwa ANC ku rwego rw'igihugu. Aha nibwo Mandela yahise atwikira laissez passer ku mugaragaro, avuga ko nta mpamvu yo gutunga urupapuro rw'inzira mu gihugu cyawe, ahita anasaba abandi bose babirabura kugenza nkawe. Uyu ntacyo yatinyaga ndetse yashoboraga no kuzikoraho. Nk'umuntu wayoboraga urubyiruko muri ANC, Mandela yigeze kuvuga ijambo avugamo ko azaba perezida wa mbere wa Afurika y'Epfo yunze ubumwe. Byakiriwe nabi mu ishyaka kuko hari abasaza mu ishyaka kandi harimo n'abayobozi. Ntabwo byari kumvikana neza uburyo agasore kare kaje vuba mu ishyaka kavuga ko kazategeka mbere y'abashinze ishyaka. Mandela yahise afatanya n'uwitwa Oliver Tambo bashinga inzu iburanira abantu mu nkiko, cabinet d'avocat. Ubusanzwe Mandela yitagaho cyane ku migaragarire ye. Abakobwa baramukundaga, ariko Mandela yashakanye na Eveline wari mwene wabo na Sisulu. Babyaranye abana batatu, ariko Mandela akamuca inyuma ntanamwiteho kubera ibya politike, bigatuma bahora mu ntonganya biza no gutuma batandukana. Mu 1957 yamenyanye na Winnie Madikizela bahujwe na Oliver Tambo. Mandela yaramubengutswe. Winnie yari afite imyaka 20 y'amavuko, Mandela afite 38. Mandela yatangiye kujya mwigisha gutwara imodoka kuko Winnie atarabizi. Winnie yari mwiza cyane ku buryo abantu bavugaga ko umukobwa nk'uwo adakwiye umwihando uzacuma w'umunyapolitike nka Mandela, ariko Mandela we yaramukundaga cyane. Mu mafoto y'ubukwe bwabo nta bapolisi baje kubasagarira bagaragaramo. Ise wa Mandela yamubwiye kuko gushakana kutazaba isoko y'ibyishimo kuko kuzengurutswe n'abanzi. Ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa gatatu mu 1960 habaye imyigaragambyo yaguyemo abantu 69 barashwe na polisi ya Johannesburg. Abishwe benshi bari abana n'abagore. Leta yavuze ko ibintu byacitse ihita itangaza ko ANC itemewe mu gihugu. Mandela yahise atoroka ngo adafungwa, asiga Winnie n'udukobwa twabo tubiri bonyine. Yagiye kwihisha mu gace kari gatuwe n'abazungu, ariko hanze aho ubwicanyi bwari bukomeje. Abirabura bapfaga ku bwinshi. Mandela byaramuriye cyane aho yari ari mu bwihisho, atangira kwicuza impamvu muri ANC batemerewe kwihorera. Yatumije umunyamakuru ngo amubwire akamuri ku mutima. Abantu benshi baratekereza ko nta mumaro bifite kuba turimo gukomeza kwigisha amahoro kuri leta ifite igisubizo cy'ubugome n'ubunyamaswa ku baturage badafite intwaro n'uburyo bwo kwirinda. Ndatekereza ko aricyo gihe cyo kwibaza niba uburyo budukoresha mu guhangana n'abatugirira nabi bukwiye koko. Abayoboraga ANC bashobora kuba barumvise aya magambo, maze mu buryo bw'ibanga bagira Mandela umuyobozi w'igisirikare cy'ibanga cya ANC, umkonto
we sizwe icumu ry'icyuma ry'igihugu umwavoka mu ntambara nyuma yo gusoma ibitabo byinshi by'intambara Mandela afatanije n'uwitwaga Jackson umuvetera w'umuntambara ya kabiri y'isi bakoze igerageza rya mbere rya bombe bari barakoze habaye iturika rihambaye Mandela ibyishimo biramurenga ibyagombaga kwibasirwa zari insinga z'amashanyarazi n'ahandi hantu hose yahurira ibikorwa bya leta ariko hakirindwa abantu Mandela yaratangiye ibikorwa by'ubushotoranyi igitero cya mbere cyagombaga kuba ku itariki ya 16 kuboza mu 1961 iki gihe haturikijwe hahuriraga umuriro w'amashanyarazi hagera ku 10 hose muri Soweto amabombe yashyuhije umutwe leta y'abazungu ku baturage b'abirabura Mandela yari imana y'u Rwanda kuri polisi yari umwanzi nimero ya mbere Mandela yarahunze ajya muri Afrika y'amajyaruguru gushaka ubufasha mu yindi mitwe y'inyeshyamba muri Algeria yahigiye gukoresha intwaro yashakaga gukuraho apartheid akoresheje imbaraga mu Bwongereza yahuriye n'umunywanyi wa kera Oliver Tambo wari umuyobozi wa ANC mu buhunzi nyuma y'amezi atandatu mu mahanga Mandela yagarutse muri Afrika y'Epfo asanga abandi basangira ngendo bayobowe na Walter Sisulu barabonye ubwihisho ahitwa Livonia mu majyaruguru ya Johannesburg aha ni naho umuryango we wajya guza kumusura bidateye kabiri Mandela yongera gushwana na bagenzi be yashakaga kujya yidegembya muri Afrika aganira n'abarwanashyaka ba ANC ikintu aba babonaga nk'ikosa rikomeye bamusabye kwiyoberanya kuko yari azwi mu gihugu hose ariko arabyanga rimwe yitwikira ijoro aragenda igipolisi cyamugendaga runono cyahise kimufata babura ibimenyetso by'uko yateje akaduruvayo ahubwo bamushinja gusohoka mu gihugu mu buryo butemewe no guhamagarira abantu kwigaragambya mu rukiko Mandela yahinduye urubanza urubuga rwa politiki yari yambaye igishura cya Kinyafrika mu bitugu yambaye agaho k'inyamaswa mu ijosi n'ibikomo ku maboko yombi i Johannesburg yinjiye mu rukiko abantu bose baraceceka n'abapolisi mu rukiko bari bafite amatsiko yo kureba Mandela waciye ibintu mu gihugu yari icyamamare umucamanza nawe yagaragaje gutangara no kwitegereza Mandela umwanya munini yasaga n'uwafatishije igihugu amashanyarazi bamukatiye imyaka itanu y'igifungo ariko Walter Sisulu n'abandi bari hanze babwiye abantu kudacika intege kuko Madiba atazamara imyaka itanu muri gereza bavuze ko bazafata igihugu mu buryo bwa Fidel Castro muri Cuba maze bagafungura Mandela holy sasa ibi ntibyari gushoboka kuko Sisulu na bagenzi be nabo barahigwaga ariko batabizi haciye iminsi mike polisi ikorisaka rusange ifata impapuro n'amakarita bishyira Mandela na bagenzi be mu bikorwa bitegura intambara kuri iyi nshuro bose bagombaga kumanikwa mu rukiko Mandela yavuze amagambo ya politiki aho kuvuga yo kwiregura yabwiye umucamanza ko haranira kugira sosiyete ireshya kandi ya demokarasi yavuze ko icyari icyifuzo yiteguye no gupfira uwo mwunganiraga mu mategeko George Bezos yamubwiye ko ayo magambo akomeye kandi ashobora gufatwa nko gushaka kwigiraho w'Imana yamubwiye ko kizira kikaziririza kubwira umucamanza ngo akore icyo ashaka umucamanza yamukatiye gufunga ubuzima bwe bwose na bagenzi be sinanyuzwe n'ubwiregure bw'abashinjwa kubyo bashakaga kwemeza urukiko kubw'ibyo igihano ku bashinjwa bose igifungo cya burundu imihanda yahise yuzura bigaragambya Winnie Mandela yavuze ko atazatakaza icyizere nubwo umugabo we yari agiye kumara ubuzima bwe bwose muri gereza sinzigera ntakaza icyizere kandi n'abantu banjye nuko mu by'ukuri turashaka ko imirimo ikomeza abafungwa bahise batwarwa mu rugendo rurerure baruhukirijwe ku kirwa kiri mu nkengero za Cape Town mu nyanja ya Atlantique y'amajyepfo ku itariki ya 13 Kamena mu 1964 mu rukerera burijwe indege berekezwa Robben Island ikirwa gikonje bikomeye morale y'abagabo yari yashize batekereza ko bagiye kumara imyaka bari bashigaje yo kubaho basutamye muri gereza
iyi ni gereza Afrika y'epfo yafungiragamo abanyabyaha ruharwa. Abafungwa bashya ba politike bakoreshwaga imirimo ya gato mu materasi. Mandela yarafite imyaka 46 y'amavuko. Batundaga amabuye bakoresheje ingorofani. Buri wese yagenerwaga ikirundo. Nta gihe cyo kuruhuka cyari gihari. Abafungwa babuzwaga kuvugana, babagaho ubucece no mu gihe cyo kurya. Bari bemerewe kwandikira imiryango yabo rimwe mu mezi atandatu. Nibwo Mandela yandikiraga Winnie. Amabaruwa yose yanyuzwaga ku bayobozi ba gereza bakayasoma, maze interuro zikekwaho kugumura abaturage zigakurwamo. Abafungwa nta burenganzira bagiraga bwo gutunga amasaha. Bamenyaga igihe bakurikije urusaku rwajyaga rukorwa n'abacungagereza. Mandela yaje kumenyeshwa ko umuhungu we Tembi yaguye mu mpanuka y'imodoka. Ntigeze agaragaza agahinda gakabije. Yangiwe kujya kumushyingura. Umuhungu we ntiyari yarigeze amubabarira kuba yaraguranye umuryango w'urugamba rwa politiki. Anderson Joy, umwe mu bashefu bo mu bwoko bwa Mandela. Akufuneke. Tekereza, umwe mu bantu bawapfuye bakakubuza kumushyingura. Aho utabashije kwicunga, umwanzi wawe yababonye uburyo bwo kukubitira hasi. Ariko ushoboye gucunga amarangamutima yawe, ntaho yaba kigukwiye. Uyeho ngumdulo nochaba nobabele ukugwaza ngentetho lingaqalo sicine. Ababanzi ba Mandela bavuzwe bashatse kwifashisha umuryango we ngo bamuce intege. Hari ikinyamakuru cyanditse ko Winnie yinjiwe n'umugabo witwa Brian Somana. Abacungagereza bashyira iki kinyamakuru hafi ya kumba Mandela yarafungiwemo kugira ngo aze kukibona gisome. Yarakibonye nyuma yo kugisoma gisubiza abasiriveya, ababwira ko yagisanze hafungiwe kandi bitemewe. Babikoraga nkana ngo bamuteshe umutwe kuko bari bazi ko yanga gucibwa inyuma, ariko kuri iyi nshuro yavugiye umugore we avuga ko ari ibinyoma. Muri ribohero Mandela yahimbye amayeri mashya yo gusuzugura abazungu. Yabwiye abo bari bafunganye ati nibazajya bababwira kwiruka mujye mugenda buhoro, nibababwira kugenda buhoro muvuduke. Batangiye kujya bakora ibyo babwiwe na Mandela aho gukora ibyo babwiwe n'abacungagereza. Iyo babaga bari ku murongo yagendaga banyuraho abongorera ati ntimucike intege. Ibi byose byagize umumaro kuko byatumye abacungagereza bagira umujinya bagahiga ubyihisha inyuma, maze basanze ari Mandela bahita bamufata nk'umuyobozi w'agatsiko ke, intambwe ikomeye ku bafungwa. Iturufu ya Mandela yari ugusuzugura abacungagereza mu buryo bugaragara. Umunsi umwe umushoferi wabatwaraga yabajyanye aho bakoreraga imirimo ya gato yiruka cyane kuko yari yarahawe itegeko ryo kujya yiruka ku buryo bicekagura. Mandela yanze kuri pfana maze akomanga ku idirishya rya shoferi aramubwira ati mister, twebwe ntago turi imifuka y'ibigori. Umushoferi ntacyo yavuze. Mandela yari afite agasuzuguro kenshi. Bari baramuhaye abarinzi 8 kugira ngo bamugabanyirize amarere. Imyaka 12 yarihiritse. Mandela ari Robben Island imbere mu gihugu, amagambo ye n'amafoto ye kubitunga byari icyaha gihanwa n'amategeko. Ku rubyiruko rwa Soweto Mandela ntiyari kuzabavamo. N'urubyiruko rwa Soweto rwongeye kuzura Kabozi. Ahatari kure y'inzu ya Mandela muri Soweto, abasore n'inkumi mu mashuri yisumbuye bagiye mu mihanda bamagana ikoreshwa ry'ururimi rw'iki Afrikaans mu mashuri. Ngiyi intangiriro y'ubwicanyi bwo mu 1976. Amagana y'ibihumbi yarishwe, ibihumbi bihunga igihugu, abandi barafatwa bajugunywa mu magereza. Aba bajene bifuzaga kujyanwa Robben Island kuko bari barumvise amateka ya Mandela. Babajyanyeyo koko, ariko bo bari bafite amashagaga kuko bageze muri gereza bashaka gutangira kwigaragambya. Bamenaguye ibintu ndetse banga ko babafungirana. Iturufu yabo yari ihabanye cyane n'iya Mandela wakoreshaga umutuzo uburyo bwaje no kugira umumaro kuko baje kubakuriraho imirimo ya gahato. Abafungwa kandi batangiye kujya bigira mu magereza ndetse bava no ku makabutura, batangira kujya bambara amapantaro. Mandela ntiyigeze areka kwandikira amabaruwa guverinoma n'inteko ishinga amategeko kugeza ubwo Jimmy Kruger wari minisitiri w'amagereza yiyiziye Robben Island. Iki gihe abacungagereza babwiye abafungwa gutunganya aho barara ndetse bakambara neza ku buryo bagaragara neza.
baba fungwa babana ibi babiteye utwatsi ahubwo biyanduza kurushaho ariko mandela yari isukuye bihagije ikintu cyaci intege aba basore bato babonaga inzozi zabo zangirika babireba kuko bakekaga ko mandela yamaze gucika intege hanze imyigaragambyo yarakomezaga ariko mandela yasaga n'umaze kwibagirana mu 1977 hari abanyamakuru mpuzamahanga bajyanywe muri gereza ya Robben Island gusura hafungiwe Mandela uyu ni umuyobozi wa gereza atangaza iby'irisura natumiye abanyamakuru b'imbere mu gihugu nabo mu mahanga gusura gereza ya Robben Island kugira ngo birebere n'amaso yabo uko bafungwa bafungiwe kubangamira umutekano w'igihugu bafashwe abanyamakuru barinjiye bajyanwa aho abafungwa bararaga ibyumba byiza cyane icya Mandela cyari nimero 466 cyarimo isomero uburiri bushashe neza cyane kirimo n'inyanya zo kurya igihe yabishaka ariko Mandela nta wari uhari ndetse n'abandi bafungwa ntibari bahari kuko ngo bari bagiye mu mirimo y'agahato ikinyoma cyambaye ubusa mu 1977 Mandela yari amaze imyaka 13 muri Robben Island Winnie Mandela yakoraga ibirometero 1600 ava Soweto agiye kumarana iminota 30 na Nelson Mandela kuva Mandela yafungwa inshuro nyinshi Winnie n'abakobwa be babiri barakubiswe barafunzwe ndetse banashyizwe mu kato mu 1977 Winnie n'umukobwa w'imfura zinzi bafungiwe igihe kinini mu nzu yari kure yaho bari batuye i Soweto n'akavuriro bari bifitiye karatwitswe Winnie yahoraga mu bitangazamakuru ndetse anavugana n'abantu bakomeye ku buryo ari icyamamare kubera Winnie izina rya Mandela ryagarutse mu bantu Winnie yanavugaga mu izina rya Mandela hari umunsi muri iki gihugu buri muntu azatora washaka mu matora kandi hakajyaho guverinoma yatowe na benshi guverinoma izaba ihagije bose kandi izaba iyobowe na Mandela mu 1980 abantu bongiye kujya mu mihanda Winnie yabaye nk'aho ariwe muyobozi mukuru igihe cy'imbwirwaruhame n'ibiganiro cyararangiye nta ntwaro dufite ariko dufite amabuye n'ibibiriti uru rubyiruko rwafashe ubu butumwa nk'intwaro yo guhana abazungu ariko perezida Peter Botha ntiyari fana We are standing here firm as a nation. Ntituzacika intege nk'igihugu cy'abazungu. Nta n'ibiganiro nshaka bizatuma abirabura baba benshi muri guverinoma ya Afurika y'Epfo. Bwana Botha yari yaramaze kwinjira mu ivangura. Nyamara umukino ntiwatinze kumurenga kuko inama y'umutekano yatangiye gutekereza uburyo bwo gufungura Mandela ariko perezida avuga ko agomba gukoreshwa uburyo Mandela atazasubira muri politiki. Cyavugwaga ko bashaka kuroga Mandela. If Mr. Mandela gives a commitment, niba Mandela agaragaje ubushake bwo kutongera gutegura guhamagara no gukora ibikorwa byo guteza akaduruvayo ku mpamvu za politiki niteguye kumurekura. Mandela abinyujije ku mukobwa we Zinzi yasubije Perezida Botha. My father says, let him renounce violence. Yes. Let him say that he was dismantled. Data yagize ati, "Perezida ni ugomba kuva ku bikorwa by'akaduruvayo. Ni ugomba kuva ku bikorwa bya apartheid." Data aragira ati, "Ubwigenge bwanjye n'ubwanyu ninde atandukanwa kandi nzagana." Amanda! Mandela yaramaze imyaka 21 muri gereza yari yarasize uyu wavugaga ijambo ari umwana muto cyane mu ntangiriro z'umwaka wa 1980 Mandela Sisulu n'abandi bagenzi babo batatu bahinduriwe gereza bajya gufungwa kwabo Mandela yabonanye kenshi n'abategetsi batandukanye barimo minisitiri w'ubutabera basaga n'abari mu mishyikirano mu buryo bw'ibanga Mandela yashakaga ko mbere yo kugira icyo bavugana ANC igomba kwemerwa nk'ishyaka riharanira icyiza apana batera bwoba ibi byose byabaga abandi bafatanije urugamba na Mandela batabizi bo bakekaga ko Mandela na Sisulu bagiye gufungwa bonyine kugira ngo leta ibashyiremo amatwara yayo mu 1988 Mandela yarwaye igituntu leta ya Afurika yifishe ubwoba
batekerezaga ko aramutse apfuye bamererwa nabi kuko byashoboraga gukekwa ko bamuhitanye. Mandela yahise ajyanwa mu nzu yo wenyine ahitwa Victor Verster. Yari inzu nziza ifite na piscine. Abandi bafungwa babibonye bashimishijwe no kubona Mandela ameze neza kuko yanambaraga costume y'ibipesu bitatu. Ariko bishyiramo ko leta yamaze kumwigarurira ndetse yanavuye mu barwanashyaka. Muri iyi nyubako Winnie Mandela yaranemerewe kuharara ariko arabyanga. Kuri iyi nshuro yari afite byinshi byo gukora birimo no gukurikiranira hafi itsinda yari yarashyizeho rimurinda yari yarise Mandela Football Club. Mandela yongeye guhagurutswa n'iyicwa ry'umwe mu barwanashyaka witwaga Stompy Sepeyi. Urupfu rwaramurakaje cyane. Yaravuze ati umwanzi ntabwo azitanga atariko icyo asigaranye n'ingabo ze zonyine. Aha Mandela yagize umujinya mwinshi kuko bari baranamwimye uburenganzira bwo kuvugana na Perezida Botha. Ariko ntibyatinze uyu mubonano urategurwa. Mandela yashakaga gusaba Perezida gufungura Walter Sisulu. Umunsi warageze barahura ku nshuro ya mbere mu buzima bwose. Mandela yaganiriye na Perezida Peter Botha n'icyubahiro cyinshi. Yaba Perezida Botha yaba na Mandela bose basaga n'abaruhutse. Hanyuma Mandela azamura ikibazo Walter Sisulu. Perezida Botha wagaragaraga nk'uwatangaye yavuze ko bazabireba. Nyuma y'amezi atatu gusa Walter Sisulu nabo bari bafunganye muri Livonia bararekuwe. Byasaga no gutsindwa kwa leta kuko aba bantu bari barakatiwe igifungo cya burundu kandi nta mbabazi bari barigeze basaba. Perezida Botha yararwaye aregura. Uwamusimbuye Frederic de Klerk yaje ari imana y'u Rwanda ku barwanashyaka ba ANC. Isi yose yari itegereje ko uyu agira icyo akora. Hashize iminsi mike de Klerk yavuze icyari gitegerejwe. The government has taken a firm leta yafashe icyemezo cyo kurekura Bwana Mandela nta kindi asabwe. Ndabivuga nkomeje gushyira mu bikorwa iki cyemezo ntabwo kizatinda. Ku itariki ya 11 Gashyantare mu 1990 isi yose yari imbere y'amateleviziyo bareba Madiba Mandela agendesha ibirenge ku butaka bwa Afurika y'Epfo nk'umuntu ufite ubwigenge. Inzozi zari zimaze imyaka n'imyaniko zari zirimo kuba impamo bose babireba. Aha icyagombaga gukurikiraho mu gihe cya vuba kwari ugukoresha amatora anyuze mu mucyo ngo inzozi z'abirabura wo muri Afurika y'Epfo zijyeho akadomo. Nelson Rolihlahla Mandela, do hereby swear to be faithful to the Republic of South Africa and to devote myself to the well-being of the Republic and all its people. Will you please raise your right hand and say, so help me God. So help me God. Red Blue JD.